Wakirutse ngo kujya gutsinda Rayon Sports. Umva kuba ntsinze Rayon Sports ndabyishimiye cyane biranshimishije ndetse n'abafana bagenzi banje babahuriga dufatanyije gukunda ekipe ekipe yacu bose barishimye. Ubu ngubu twayitwararanye agahinda by'uko twayitwaraye tuve ku mwanya wacu ariko Imana ishimwe kuba tusubiyeho. Turishimye cyane. Cyane ko Rayon Sports tuyitsinze tunayirusha. Urumva neza ubu dufite n'amahirwe yuko n'icyizere cy'uko igikombe ari cyacu cya shampiyona ewana ni cyacu aho ngaho ni sawa cyane hanyuma musasa namu ningenda neza Idrissa nk'ibisanzwe baranze cyane alhamdulillahi rabbil alamin ndashimira imana mbere yambe n'ukuri njyewe ndahamya ko musanzi baye ruti ruti kura amakipe mu Rwanda urabona ukuntu abana bafite umupira ariko nta mugayo twebwe abandi nta birayi bari kubona kandi musanze ibirayi biriyo rwose kabisa none mwayirushije imbaraga no imbaraga ne kurya neza n'amacenga angatse wabibonye nawe irandokota cyane itsinzi bitego bitatu kandi nawe wabibonye ahangaha ni mu mwana yaje hariya kagodoro urukumva neza agakanda jya hano mu kibuga hariya kagodoro ubwo surambwira ngo wamusirika gute ni imbaga urayizi just now niyo mpamvu rero nanje hano ku kibuga banyita amariza bagitangure nkaba ndi umufana ndi umuhuriga wa Musanze uburiya njyewe nakarabye na mukecuru ngo niwongere kugaruka urukurira ndamubwira ati mpamvu atatu ndayazana naje niteguye namubwiye ati nyuma bagiye gusenga nanje nasigaye ndasenga hano ariko ngombe nkubitere Rayon Sports nyibabazi buriya nari nabose bibiri kiriya kivuyemo ahubwo buriya rero Imana irebera abareyo ntihumbya buriya rero ibiri ibitego byinshi cyane nka bitatu gusa ntabonye wowe ntoruhare mu by'ukuri iraducitse tuba twayikubise bitatu kubusa none kimwe mbo ntacyo ariko turayisoma ubutaha no guhonda no guhonda intego y'umwaka birumvikana nyine nta guhusha nta n'igikombe no kwavansa mpaka njyewe rwose no kwavansa mpaka igikombe tugiteruye umunyamakuru njye banyita DJ M City Musanze City Man City wowe nyumva njyewe na Rayon Sports inda izayibyarira i Kigali na APR ndayishaka hano nzayitera inda uyu munsi ngomba gukosora amakipe yose nkayakosora nkajya kubereka ukuntu twe twamaze kwitegura njye nkubwije ukuri kuri match ya APR uzansanga abantu banyita DJ uri kubibona nitwa Gasati njyewe hano nta kipe izongera kuhacisha Rayon Sports nayo ihaririye kimwe ariko nacyo ntabwo gihagije naraye nsenze ndavuga ati akavura kangire neza kawe kajeje ibirayi birahari ndavuga ati kuva akavura kaguhe rero iki kibu abarayo bari kuvuga ko mwabateje imvura ibintu by'imvura byo gukina muntu abira ari byo bituma mutsinda Imana ivuye igusha imvura ku babi n'abeza bo babaye babi abeza barambutse iyo niyo ntsinzi nsenge Imana kuba twati dutsinze igitego kimwe naka kavura kaguye mwe katagwa byari bibiri bitishurwa ubyakiriye ute ewa nakuri ni iby'umupira nakundi bura ni kuri abyakagombye kujyana ikibuga cyatunaniye ikibuga cyanze ni iya mbere ko ni ikibuga cyabizemo uruhare oya ntabwo ikomeye kuri rwego rwa Rayon Sports ari anamahirwe muri football ikibuga nayo wacyo iriya ni intabire si ikibuga ahubwo ibuga nka bera sizimo amafaranga afite ibyemera ku mukino wa football ariko kiriya ntabwo ari ikibuga cya shampiyona bro ntabwo mbyemera rwose iriya ni intabire si ikibuga wanatanga iriya ni intabire si ikibuga oya n'ikindi n'umusifuzi hari aho atatu bane mbese wowe wabonye aho igitego cyinjira wo hagati akacyemeza wo ku ruhande bamaze no guserebura ngo ntabwo ari igitego wa na penali kibanze nk'iki uriya musifuzi mu kibuga simushaka uriya musifuzi ari njye utanga amategeko yo gusifura ikibuga reka ibintu by'amaranga mutima tuganire ibintu neza kiragitego ikosa ryabeho twaryemeye ariko siriya penalite yabaye kuki atayitanze nk'umuntu w'umutekinisiye uriya ni umutekinisiye pe si byo nawe ndi umutekinisiye cyangwa se nzaba umutekinisiye aho gusa
nk'umuntu wafashe amafaranga y'agaterura akava kuri skoro cyangwa se akava I Kigali akaza ahangaha ibintu umusifuzi abakoze buradure n'ahandi hantu niyo haba mu kabari nakwemera ngafunga ku bugiye kiwe hanyuma musaza ndayibona agahinda ni kose aho wabibonye cyakiriye gute sasa wowe njye bone twaje cuma dutatu ko turuke gasoge nagahinda sinzi ko nibi bintu president abizi ese komeruka bavuga ngo nago biba twibwe twabareye twibwe batwibye igitego sibyo kira ni igitego akose kumuzamu umuzamu we yafashe baro arayidundirwamo imaze kugwamo wabane yafashe arayidunda igwamo we agwa nyuma naye wabibonye yewe ducuma dutatu ndababaye ndababaye kuva ni musanze ngari Kigali ngiye kugenda rugiye kuba rurerure ni amasaha n'amasaha menshi cyane ari ikindi cya kabiri ese imisifuzi ko nabuze ngo Paul Kagame agiye kubijyamo ntabwo tuzongera kwiga.